papa ni Barack Obama, mama ni Queen, Queen wawundi agiye kuza mu Rwanda, ngiye kujya ku gafaranga, anko wanje ko wanje ise mukubwire mukubwire mumbwire no diamond platinums njewe nago ndenze ubuturu bune kumunsi ibaze uke yangiye kuguha ubuki ubuturu mu gitondo agaturukamo uvuye guha kandi gaturu kugira ngo nge abasore babashaka kundira ngo none nawe nibyo utangiye kandi nge ngo ukoresha gakingirizo pamira ugira amazi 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 se ninde utayagira cyangwa uri mukagatare rede zakumereho nk'insya zabuzi nuzo zabuza urwembe cyo jirete akufite utugambo no shako nuke Twizere ko mumeze neza cyane abakurikiye IBICU TV aho muri hose ndabasuhuje kandi ndifurije ibihe byiza niba utarinjira mu muryango mugari w'IBICU TV nagusaba gukora subscribe aho ngaho hasi muri ayo magambo atukura hanyuma ubundi ukagidukurikira kwibutsa n'abagenzi bawe kujya basura IBICU TV n'ahantu ushobora gusanga amakuru y'ibyamamare amakuru menshi cyane yatandukanye amakuru agezweho hirya no hino ku isi amakuru ya showbiz amakuru agiye atandukanye yose urasanga ku IBICU TV nitwa abayo zira ko mukomeje kugugoneza cyane abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo hari umusore wanje hano imbere yanje n'umukobwa mwiza cyane MC Kamanka ni chuti yanje icyamamare umusore mwiza muri Kigali umusore mwiza ukore kubiseka umusore mwiza w'icyamamare asubundo kuzasubira iwanyu mekareka kireko witabye mana ari kumwe na Pamela Pamela azajya na Serike je bimeze sawo meze neza ahantu hose umubiri wose arashininga meze neza maze igihe kinini ngushakisha uyu MC Kamanka yarambwiye ati nuramo kumbone Pamela nzakugura akantu arambwira ngo arashaka kuganira na Tanze turira mu nzozi gusa ariko ubone imba turahuye arambwira ngo wowe uzancakira Pamela ubundi duhuze ubundi wigendere ubu rero sindi bintu yaguteguriye sindi kashaka kukubwira urumva reka mu mwanya Kamanka akantu kanjye ugomba ukagura urumva agiye kumbwira ibintu bizima sinkoreye umuti kabisa ndagutwikiye se neza neza cyane hi yes audacious ahora hashya uko ni ibintu byacu hanyuma rero igihe kinini wifuza guhura na Pamela yego umwanya ni wawe umubwira ikintu wifuza kumubwira muganire mbaye rugari kamitera nigendera wayibonye amafaranga arakora amafaranga arakora se amafaranga arakora reka nkubize ukuri mbere y'Imana aragukunze duhurira mu nzozi ukanywera yanjye ariko ubu ngubu Yekino nifuze ndashaka tujye ku murenge tusezerane. Utabeshye se? Asimbesha mfite amatu mfite amazuri byose byose. Agombe. Ah, rero bwa nyuma na nyuma umusore mwiza ngo wa Kigali ngo umujyo wose ngo ku isi yose ngo agiye kunkira. Ne ni babo ko bose bwankiritaka. Nashitaga bose nabuka nagize ngo pa nagize cross. Reka. Kugira ngo njiwe nawe. Uzake zose. Koko se? Ariko Pamela sha. Come on. Ibintu byose ni ibyawe ase ko ndebura murandebera ikibero cyane wabaye witwarije nyogokuru aya ni cyanjye ngenye nawe ubwo kereka nimba ntwaje nyogokuru wawe kankubaze gato ufite umwana umwana ndamufite bangahe mfite umwana umwe nange ndacyari insugi rero ubu turahuye neza uracyari imanzi urabeshya urabeshya ntabwo wabura imanzi uretse b'abana bawe wagera ngo Pamela reka nkubize ukuri sibyo atari ibyo kubesha atari iby'amakomedi sibyo ndashaka nkubaza akantu kandi unsubize neza uranyumva ndagusubiza Pamela umaze kuryamana n'abagabo bangahe maze kuryamana n'abagabo bangahe nese uwo wakubaza abagore mumaze kuryamana wabavuga kandi ngenda cyari insugi Njye maze kuryamana n'umugabo umwe. Umugabo umwe? Ya. W'umugande, w'umunyarwanda, w'umukongomani. W'umunyarwanda. W'umunyarwanda. Ubu mwaratandukanye. Ndese ntabwo uzi ko Kigali ari wisheya. Wisheya? Wisheya nyine. Ubu ugiye kutugira babiri? Babiri. Aha, kankubazirira kandi kabaza. Ari bya bindi umukobwa umujyana mu rugo. Kakoreka ko ni mwiza pe. Ariko yageze mu rugo. Aita hinduko ukabona muyamasaha sitaguze nyama uriye ku ruhande nanyendeye ku ruhande ibye bintu simbishaka ndashaka dusinye ku murenge
banzogire mu guru cyo kuntu basinya tukurayo ikindi cya gatatu ngiye kubaza nyine kintu kiri seriye Pamela ugira amazi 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 se ninde utayagira cyangwa uri mu kagatare nago mbizi nimba ndi mu kagatare cyangwa nari mu kagatare wewe uzisuzumira nzisuzumira yeah. Pamela Weko tari kumbaza akantu kamasiko nange ngusobanura. Nare subundi urumurasha kunchaka ufite benzi waparitse hariya. Benzi gusa? Eh. Na makuru ufite. Umuntu ufite benzi yambara madawadawa zimwe zake. Ya, ndi muri karitsiye. Ndi muri karitsiye. Eh panoregera henze. Ah, yego ni muri karitsiye. Ubutangiye kunca. Karitsiye uburazuka umukobwa nganje ndebuhere hasuzamura. Warangiza ukaza ngo kunereta wambaye gutyo umuntu kuri muri karitsiye. Ese muri karitsiye bambara nabi? Do, nonce amazi. Nyino kureka ko ndi na seri. Do. Totunura tuzi utu utu utu. Utu. Utuye. Utuye umukobwa dukozeho. Zikuno bibari byiza. Nuzanca amazi rero. Ari twiza gute? Nyine kwagegera hino nkore kwakundi nyine gera hino aha uri kumfumba takucya nyine gera hino mbabarira mbabarira noro uzurwuye ufite subwo naryama mu gatuza kawe nkumva nuje koko donge ndi bogari nono ndi bigu uri ba uri bogari rero uyu musoro uje kunereta ndabona bikaze kabisa uri bogari si uri bogari nago banzu nyereka amafaranga uko ngiye mbere na mbere nkunda amafaranga ndayafite mu rugo mfite mbabura naguze cya 5 mfite amasefuri ya 6 ibiyiko 4 neka kandi eturusho turusho yindi yavuye hanze kuburyo iyo nyukuru peshenzu ne kumakaro bimira shininga no byose ndashaka rero kubigwa Pamela eh urashaka kubima mu ruhe rwego se bibebyawe nge nago nyene impabura ma nago nyene impabura murambyanga impaburanga amasafuria imbabura y'icyatanu si imbabura y'icyatanu none zino kizanje zizaje ya yindi bacomeka ku muriro bigira eh Bacumaga kumuriro zimwe zaje se zaruzungu cyangwa ufite telefone na ndayifite eh nakuzaniye na kadorero wanzaniye kaduze do zagiye charging neme kukubura gagenda akorora akumira na amavunja cagi igihumbi urabona nyine nage gure igihumbi azo munayi koreshaga dina di Trump Achiku buyobozi ubu yavuye wo ndekane ni anko wanje papa ni Barack Obama mama ni Queen Queen waundi agiye kuza mu Rwanda ubu ngiye kujya kugafaranga anko wanje ko wanje ise mukubwire mukubwire mumbwire no diamond platinums ako simye kintu uri muri kirage leba yandi nimbongo tunachukua tunarewa ngahaguru kuyibyina nyine yese ndabinyereka nabwirwa n'ikiri mbutari kumbeze tunachukua tunarewa soko nde wagira ngo wajya ngahanga harimo ibintu bibyimbyemo atari byo cyango wambare wagondetse oya ndeka nkubire ikintu kimwe Pamela iwacu baratubyaye papa wanjye ari umunyamurenge mama akaba umunyarwanda urayumva neza nokuvuga ngo hano ubu nkuye muguruke Pamela wahita uvugisha induru niye mpamvu ndashaka kukubwira ko Pamela ndagukunda niyo telefone yenye hamagaye mbone tariko nagondya ni biri ndazireka byose ndabivamo ndeka kindi cya gatatu uyu munsi ngwa kuraza hano ko tishimire mara iyo no mugisha zabagore bashanda bane zo jaride za zarapfutse zarashizeho nago izo ngizo zagira icyo zamarira basi mire kintu kimwe cya kabiri sibyo njewe nago ndenze ubuturu bune kumusi ibaze uke yangiye kuguha ubuki ubuturu mu gitondo agaturukamo uvuye guha kandi gaturu uvuye kuri toilet akandi gaturu cyagiye mibuza nyavuga ngo vuvu vuvu muri toilet oya kandi sina kayo kandi rahari shaka ze favela ukoresha gakigirizo zose cyakorera aho ngaho kingirizo ndakanga kuko na ukajya kanwira urakanga akorana nange urananyube ibushize nago wabonye kuri yo TV ndi kubabwira no kwa Madibu mbabwira ngo nge abasore babashaka kundira ngo none nawe nibyo utangiye kandi ngiye nkuru gukoresha gakingirizo
nakibazo ngiye kukiga aho bari ne kintu ngiye kugugwa nagukoreye kizagukiza ugiye kwiga ariko mpa kumbone umva nakukoreye TV TV ngiye kuguha yitwa IBICU TV na nakora bitse IBICU TV ko nabure ku profita kunyikoresha aho cyane ibyo byo nyine gusa abakarani bose nabashize kugipango barinde miwu agasazi kingira kugira ngo oteke neza sha aho ngaho urabese nyine n'abana bakarani bagenze ba uja babasore babasore baterure ibintu bikomeye nibo nazanye pamere kindi cyakabiri eh fite matura enye aho naho hasi warateruye yiso bona do mama Diane umugore wa mbere nahuye nawe Mama Diane yaransuzuguye. Ngahindukira ndera no kugahumetso kawe. Kurya nyuma. Banzore. Ubu yungu iniwe bica TV ya Mama Gariye ngo nze kureba. Umva, amafaranga nashizemo. Bresegato. Amafaranga washizemo ahubwo si yombozi yawe irahamagara cyangwa irahamagara izo miliyoni esheshatu zishire kuri konti ya kakanya 12 uzazinyereze umvishe ziriye babanze bazije bagiye kuzihereza bande kowe wowe uranzi wowe na makuru ufite ikindi cyaka igisigaye cyanyuma banza gira guri cyane ase wonwe cyuye kingagi wonwe iki kurumva uye ya uje ubugambo bwinshi uhitapagwe ibintu urimo urambira sindi no kumva nibyari uri muri ihamagaza dread zakumereho nk'insya zabuze inuze zabuze urwembe cyangwa jirete ariko ufite utugambo nushaka nuke nushimo biki babe nabakurambere ndabasubizayo urabasubizayo njewe ubasubizayo gute covid yaraje ishaka kumfata ndagira ngo stop cyasubirayo abanyirundo baraza muri karisiye ndabwira stop nago banyishuza amafaranga yo mutekano umvishe nje maze kugera ahantu kure kandi nakubuye ko naguze mbabura ye cyatano amasefuri ya 6 frusheti netorosho tugomba gutwika urugo rwacu bas ngawo asubundi ugira brosade yo kwiborosa wavuze mana we nenda guturi ku mutwe n'amazuru ni arike ibanza niye yavuye burayi nago ndayimenyera niyo ri kumve mu muro yayo etika urayi yito amalula bayita amalula niye yakurukije mu kanwa yawe neza ariko sheri wari sinaye kumbwira guruca nabi mana we no nje buranyumije Nisendeke kukubwira gutyo ngiye byo ndi kukubwira n'ukuri. Urimo uranuka mu kanwa ngo ngweye ngo bamarura bagukuriye hanze. Uziko wayitonde akaza kagena ngasinya miliyoni esheshatu kazigwa kubera umujinya. Wazisinye se? Zisinye nanye nkunda amafaranga burya niyo waba usa nabi burya namukire usa nabafite amafaranga. Ni kankoreke zana akaboko kawe nkoreke. Banzo kureya no wumva. Oya mbabarira. Ubwo se aho ngari amafaranga uri kunkoresha ubu mba ngiye kongera miliyoni yezindi ebyiri wari gukina gira vuba aho ubugira zane amafaranga ngiye nkunda amafaranga mbere na mbere ubundi rero amafaranga none ntacyo wakora wowe uritondukaza kureba streng yanjye ukanumiza nkaba nayakwatsa imodoka yanjye nkaza kumbinje kure kigo ry'inka urambabaje mu buzima none muranyibwirishwa ngo ama miliyoni arawasa wasise niho bayabika umva nimbo tangiye kunuka je ndivuye mbivuyemo bivemo asubu ndi kuramo ishati ndehubwo bogare bwa wazumbwira ozi kukufata ku kungufu urabizi nimba wanze dukundana ndagufata ku kungufu amakuru ufite ndagutegeye nakoze ki ufite ikibazo ndekura gira vuba nagutegeye moto Ngo wanegeye moto hehe uzikuru umusaza basi kame kunyina reka kunyikandagizaho kandi atansiyo reka nkubwire no kuri kw'Imana ndi seriye vimbere toka usko na so nugira uri seresi uri seri ibiki uri muraza ne wanegeye se wanegeye ibiki nakoze ki umva mbabari fantongure serihe fantongure iri hembere yo kumbwira Uskorani sonu gira. Eh, wayungure hehe munzozi. Izo munzozi zishira mama wacha uzishira umugore wawe. Wanguriye fanta munzozi.
ndekura basi mbabarira bigenda gute urimo rande baneza oya ndekura mbabarira ndekura ngiye kurira nushakurira kandi yongize mubasira kubita muri kazi gakora kusida bekarira abantu barimo gufa sawa ngarira Uskuru murarira nk'urunyenzi rwaheza mu mwobo rwabuzaho aho rucikira. Cyagi yange nayo ngo. Ijyana. Ushako viwa no gene no kugenda na sona. N'ikindi gye musongera kugisha ko munanze. Gwe wowe na gonkinishije, wowe na gonkinishije. Miya miya no aka. Ora mafanta yange. Mwana wange wose maze. Kandi ndagukubita. Yakwanza kubiteza gendiri. Kugeza ubu. Wowe. Nichindi ki utazongera kumenye kanagira ngo kore No no jambaranga ngunyeza zinyomeza sende babarira soko kuvuruka wani nimuvuza zinga kwiyana nikumusuwe meruka sizawe nawe na soni Nushaka, I give a man, I don't go to Kano. Now you come up with a commuter, come on, Sonny. Finally, I'm retiring, Monsazi. Sweet and full, tell me.